We seka. Seka. We seka. Noneho mashini yanjye sayikuramo borora. Ko nabonye asigaye. Ah, Bayijyane ni wowe. Cyane njye tu. Ah. None se. Ah, ni sawa cyane. Uzivuyemo ryari? Kuri ni mashini. Subizi. Mashini yanjye yapfuye. Apaya. Ubwo byarangiye yapfuye. Uretse nkwereke ikibazo se ntukihude ntugahubuke. Si ntumutekinike. Nese ubuzira yikora yapfuye nyababyeyi. Kandi tore ntabwo uzabanza. Mbese mashini yanjye yapfuye nari kuyikoresha. Birijimije hano. Ibyo ngibyo biroroshye cyane, biroroshye cyane. Biroroshye. Ah, reka si 10,000 se uyafite? 10,000 uyafite rwose batishyura. Oya niba utayafite wayisubire. Ah, sikabo twumvikana ariko inzoga neza zikakongoza. Mfite inote y'1000. Urayafata cyangwa? 10 nawe ufite? Mfite inote y'1000. Sawa rero bwisubize. 10 nawe ufite? Nawe ufite 1000. Akira ndetse kugenda. Ni ukwizimya. Ni ukwizimya gusa. Ibyo biroroshye. Kanza n'ibikoro. Ni ukwizimya. Ni ukwizimya nani? Ah, kwizimya. Uriya muntu mbona ameze nk'uwasize ntarayikora. Ah, mashini sha akazi rero sha akazi. Ubona nayo mfite akazi kenshi. Wicaye. Bisa nini? Wicaye sha. Akazi kakubanye kenshi. Ah, akazi. Neza ko mwana akazi abakiriya bose tuba bashaka. Naho ni umuntu bajya baha akazi wiramutse hano. Akazi. Kaza n'ibikoresho, kaza n'ibikoresho. Hari ikindi kibazo ufite ngo aha, sawa. Noneho umurangaro. Ni ubuhe bwoko? Uretse ko utari umutekinisiye ibyo wabimenya gute? Wowe ntabyo wamenya. Kwizimya ubundi mashini zose ndetse nako zari yizimya. Nizere ko amafaranga afite cash. 10. Ubundi rero Mashini bayikoresha isuka kadege na isuka. None ubundi ni umuntu muzima. Abazi uko bari kuyikora. Inyundo. Na metero. Ese ibi bintu bikora ubundi ni umuntu muzima. Ibi bintu bikora mashini. Hanyuma se kuyikora no kuzana se kugatema. None kuyikora ute? Ubundi uri umukanisi cyangwa? Muze ngende ibyo ndabizi. None kubikora gute? Ahangaha ufata isupani. Ugafungura amaburo nahanga ugafungura. Na tournevis ukareba ikibazo kirimo. Nese isuka warufashe niyo bakoresha. Niyo bagufunguza. Ibyo ndabizi ngiye ko muri kwishaka. Ese inyundo niyo bari gukubita amaburo akavamo. Ngwano no binkorere nyine ibintu bizane mbikora. Cyane Ubwo none yahombye. Ariko zero nacyo ni amafaranga. Sha wazanye ngo gukorera. Nicyo kurya amafaranga y'umuntu gusa. Umunene nayo cyane.